Ndishimye cyane gusa amaranga mutima yabaye menshi nkuko mwabibonye abantu twasanze ahangaha amaranga mutima yabarenze bambonye birabatungura bamwe bavuga bati si yundiwe ni njyewe pe mu byukuri ndishimye kandi nishimye kugaruka kwivuko kwifisha umuryango Ku isaha ya saa tatu n'iminota 35 nibwo twahagurutse mu rugo rw'umunyamakuru wa Ishema TV niyo Nsenga Dieudonné azwi nka Cyuma Hassan Dieudonné atuye mu karere ka Gasabo umujyi wa Kigali kwerekeje mu majyaruguru y'igihugu mu karere ka Gakenke mu murenge wa Busengo akagari ka Butehereri umudugudu wa Kirwa ni urugendo rutari rugufi twakoze Cyuma Hassan warugiye ku ivuko gusura ababyeyi be dore ko arashize igihe batamuca iryera niyo Nsenga Dieudonné azwi nka Cyuma Hassan yaramaze hafi umwaka afunzwe maze kwa gatanu tariki ya 12 Werurwe umwaka w'2020 urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rumugira umwere ndetse rutegeka ko ahita afungurwa aho ku munsi ukurikiye yasohotse muri gereza ya Nyarugenge iri Mageragere aho yarafungiwe uyu munyamakuru yaregwaga ibyaha birimo inyandiko mpimbano no kutubahiriza amabwiriza ya COVID-19 yakunze kugaragara akora inkuru zivuganira abaturage bafite ibibazo bitandukanye ataretse no kunenga abayobozi tubahiriza inshingano zabo uko bikwiye yari yaratawe muri yombi ku itariki ya 15 mata umwaka w'2020 nyuma yo kuva mu karere ka Gasabo tugaca mu karere ka Nyarugenge na Karurindo twerekeje mu karere ka Gakenke tugeze ku gasantere ka Gicuba ni ku birometero bigera kuri 5 kugira ngo ugere mu mujyi wa Musanze kwaretse umuhanda wa kaburimbo dufata uw'igitaka ari nako tugenda dusatira ku ivuko rya Cyuma Hassan wabonaga afite akanyamuneza n'amatsiko menshi yo kongera kubonana n'ababyeyi be ni umuhanda ufite ibirometero bigera kuri 14 ni urugendo rutari rworoshye dore ko hari naho byageze imodoka ikananirwa kugenda bitewe n'umuhanda mubi cyane biba ngombwa ko Cyuma hamwe n'abari bari kumwe nawe bayisunika twitegeye mu rugo aho Cyuma Hassan yaboneye izuba kwasanze umuhanda warangiritse cyane ku buryo imodoka yananiwe kugenda kurenga aha nk'umwana wari umaze umwaka atabona ababyeyi be yari yanze kugenda imbokoboko gusa ibinyobwa yari yaguze byakuwe mu modoka kwitabaza amaguru nawe ahamagara hakurya iwabo ngo bamwoherereze abamuhuhira mu ngata kwagiye n'amaguru nk'iminota 20 yewe ubona ko abantu barushye cyane ko Cyuma yari yafunguye n'ibipesu by'ishati ahagana saa 11 z'umugoroba nibwo twahingutse mu marembo y'iwabo abantu bari benshi cyane biteguye kwakira Cyuma aho yakirijwe impundu n'indirimbo ari nako ahoberana n'umuryango n'inshuti aho nyuma yo guhabwa icyicaro yasomewe ivanjiri yo kongera guhabwa ikaze mu muryango niyo Nsenga Dieudonné uzwi nka Cyuma Hassan mu kiganiro cyuzuyemo gutebya ari nako abantu basangira icyo kunywa Cyuma yafashe ijambo ashimira ababyeyi n'inshuti anagenera se umubyara impano ya telefone ngendanwa nyuma yo gusangira no gusabana yavuze akari ku mutima yanzi kashimira ababyeyi batahwemye kumuba hafi ku ntambwe zose z'ubuzima yateye nkabo akesha kubaho anashimira inshuti n'umuryango Se wa Cyuma uzi kuganira yavuze ko akibwirwa ko umuhungu we yafunzwe yahise yumva ko arengana ngo kuko amuzi neza ndetse no mu mabyiruka ye akaba yari umwana mwiza uyu musaza yateruye
avuga ko kuba Cyuma Hassani yarafunguwe akagirwa umwere byose ari ubuyobozi bwiza bureba kure ndetse butarenganya. Ashimira Perezida wa Repubulika anamwifuriza kuguma ku ngoma. Cyuma mfana iki? Cyuma izina yihimbye kubera akazi amwita kanya nsenga akundi bakumita yo twamuhiye yo mbese akira umwana. Watubwira byibuze ku mabyiruka ya Cyuma hano yari umwana umeze gute? Yari umwana mwiza cyane. Kuba warumvise ko yafunzwe wabyakiriye gute? Njewe nabyakiriye nk'agahinda mbere. Nabyakiriye nk'agahinda. Hari umuntu wamanje kumpamaga ati umuhungu wamuteye muri yombi. Ese yabazize iki? Ati nibyo habitanu. Bitanu si yaribye. Ubwo hano maze kumbwira amakuru y'impamo maze kubimenya maze gufungwa. Amakuru bakubwiye ni ayahe? Amakuru y'impamo ntabwo nayemeye. Kubona ntakayumvise uretse ko numva arimo gushushanya gusa. Barambwira ngo afite ibyaha bitanu kugira umunyamakuru atafite uburenganzira kuba yagiye mu bintu bya politiki. Muzehe utaravuga aho ngaho kuba yaragiye mu bintu bya politiki wumva Cyuma atajya muri politiki? Namwe kubishyurije bari gukora perezida ahangaha iwacu mujya gukina mu mukora politiki. Njye gushaba naramubwiye nti ni uburenganzira bwe kubica yabonye. Arambwira ngo yise umunyamakuru atari we. Ngo yise umunyamakuru atari we. Iyo umunyamakuru atari we yamaze gukora kuri Radio Musanze ko na Radio y'i Kigali yabivugiyeho ntabwo yari umunyamakuru. Kuva amaze gufungurwa ntabwo abantu bagoreza amakuru yigeze bongera kuguhamagara cyangwa nyuma yo gufungurwa ntabwo baje kubwira ko nafunguwe abo bantu? Oya, ntabwo ndakubwira utse ko nabibwiwe na Gashabana. Nyina wa Cyuma wabonaga yasazwe n'ibinezaneza yavuze ko nawe ibyishimo byamurenze kuko yari azi neza ko umuhungu we arengana. Anashimira ubuyobozi bushishoza. Ni mama we. Wumvise ko yafunzwe ubyumva wabyakiriye gute nk'umubyeyi? Yewe nabaye nk'ubiswe n'inkwana yewe sinakubwira ukuntu nabaye. Abavandimwe ba Cyuma harimo mushiki we na mukuru we bavuze ko bishimiye cyane kongera kubona umuvandimwe wabo nyuma yo kumva inkuru yuko afunzwe ndetse bakanabwirwa amagambo y'urucantege ko ibye birangiye. Ngo ifungurwa rye ni ikimwaro kuba baciye intege mu bihe bibi umuryango wabaga uri kunyuramo. Ngo baramwahuye atiyahuye nyuma kumaga numvise bambwiye ngo yishe ngo wavuze ko bishe kitwa nta munyakuru wemeye kuja hano umurambo wakitwa rure. Niko mbizi niko itangaza mukuru nabibonye gusa wewe uriyiba ujyayo utangaje iyo nkuru mu no mubyo ntatuzi nk'abaturage bazi ko azi inkuru ya Kizito. Niko abaturage babeshya bazi inkuru ya Kizito bamaze kuvuga ko muri umuntu yafunzwe wenda ntanzego wenda zigeze zizanye kwa se mukuru wawe iki aho se nabo bagutoteza? Nta muntu ugeza ntoteza abaho gusa nuko uno munsi banaje nta ndi mukazi nagiye gukorera muri buterere ruguru yampamagaye n'uwo Christophe yampamagaye ndi nagiye kurasizera ni nyaruguru ndamwinjye ndi mukanda rwa mukanya gusa namenye makuru bagize no ku murenge wacu wa Busengo bagezeyo bashaka amakuru y'umuryango wacu n'abakuru bacu baba hanze kuko dede nshaka kwakorana nabo kuko bavuga ko nakizito ngo banamufashe agiye kujya ibavuga nyine babisanisha yarabasanze na dede ni kwakorana nabo biravuga ngo ijwi ry'Amerika ni ikintu akorana nabo ntabwo ni bakuru bacu barapfuye ntibakorana n'imirambo ntabwo mbizi iki nta kindi bizi. Gufungurwa kwa Cyuma bivuze iki? Kwa Cyuma bivuze ibyishimo kuri Dieudonne bamufunguye. Cyakoze mama nawe yaraje ashaka amakuru na muce gitondo nimugora nyambwa ati namenye ko bamufunguye kandi koko nageze aho nshaka nimero ya Dieudonne cyakoze nahise njya kwishema TV akiva muri gereza kuri geti nahise mbibona yambaye agapira k'umuhondo n'agakoboyi n'inkweto zijya gusa n'izi
nakagofero kumwe nagapfuka kumwe kumwera nahise mbibona ko yode ni bamufunguye ndavuga nti congratulation cyuma wageze ku ivuko nyuma y'umwaka na hafi umwaka muri gereza urumva umeze gute amaranga mutuma ya aya urakoze cyane ndishimye bura imfura ni kuri cyayishima ntabwo ari guseka ntabwo ari kwishima ngo useke amenyo yandagare ariko ndishimye kuko amaze umwaka muri gereza murabizi nibyabaye ntabwo nibyangwiririye ariko nahanganye nabyo uyu munsi rero kuri iki cyumweru naje ku ivuko hano ni mu majyaruguru y'u Rwanda mu kare ka Gakenke umurenge wa Busengo kagari ka Butere mudugudu wa Kirwa hano byabaye ngombwa ku uyu munsi nkuko mwabibonye naje kwifatanya n'ababyeyi banjye kwishima kwa kubashimira bambaye hafi hari igihe cya COVID-19 ariko papa wanjye yagendaga bwigabe akaza kuri cyane urubanza rwanjye akomeza kunsengera rero uyu munsi ndishimye cyane niyo mpamvu ndishimye cyane gusa amarangamutima yabaye menshi nkuko mwabibonye abantu twasanze ahangaha amarangamutima yabarenze bambonye birabatungura bamwe bavuga bati si uniwe ni njyewe pe mu by'ukuri ndishimye kandi nishimye kugaruka ku ivuko kwifisha umuryango wishimye biragaragara uri hagati ya mama wawe na papa wawe ariko hari undi muntu ubu cyuma umaze kugira imyaka ntabwo unyuze ariko kubiri kose hari uburyo wabyara imyaka yo kubyara warigeze nta gitekerezo ntacyo ubwira ababyeyi cyane cyane ko umuntu ufunze iyo afunzwe ari ingaragura atse umuntu aragiye ntacyo ntagomba kwita iyo uvuze iyo ukoresha ikinyazina ndafutura ubuvuze ukavuga ngo hari umuntu ubuvuze umugore mu by'ukuri kuzana umugore ntabwo ari ibintu byo gupfa kwirukira ni ibintu utegura ukareba ikijya mbere ukareba ejo hazaza hawe ukareba niba udashaka kuzana umuntu akakwicira ejo hazaza rero niyo mpamvu nanjye nkiga nkitegura nkareba mu mipangire yanjye y'ejo hazaza mfite icyerekezo kimeze gutya bizagenda gutya nkashaka uwo tuzahuza icyo cyerekezo akamfasha mu cyerekezo mu by'ukuri nsubiza ikibazo cyawe kinakomeye cyane aka kanya ntabwo nakubwira ngo hano uyu munsi cyangwa ejo nzazana umugore ariko birimo birategurwa n'umushinga ngira niba mubyumvise we nabwiye ababyeyi ngo hari igihe kizagena nkazana hano umushinga tukawushyikiriza sako ikareba niba yawutera inkunga umushinga bakareba niba hari ikintu cyavamo mu by'ukuri nicyo nashakaga kuvuga ndabishyira muri gahunda ko imyaka 31 y'amavuko mfite iminsi iri kugenda incika ariko muri iyi minsi ndabitegura igihe runaka sinakubwira ngo ejo cyangwa ejo bundi ariko ni hahandi ndacyatera akajisho ndebe ko hari uwo nabona duhanyije icyerekezo kandi urabizi ko kano kazi dukora k'itangazamakuru ni akazi katoroshye cyane tugomba byose kubihuza ukareba mu cyerekezo cy'uyu munsi 2021 2025 zaba bimeze bite 2025 nkashaka umuntu nyine tuzakomeza muri icyo cyerekezo akaba ibitugu byanjye mu minsi iri imbere rero nzamubatangariza uwo nzaba narahisemo ko nambara nawe impeta y'urudashira wenda kuri uyu munsi w'ibyishimo ko wabivuze tumubagenera ababyeyi bawe hagati y'umuryango wawe inshuti bagomba kuguherekeza ntibagire ahangaha ijambo riri ku mutima mutima ni ugushimira ababyeyi banjye banyibarutse bampaye ubumenyi bo navuga ko batari bafite ko ntabwo bize baremera barya ibiryo bitari mu munyu baremera babaho biyorosa ibirago kugira ngo batabuze kugura amamatera n'aba kugura amashuka n'ibiringiti ibindi byose bigezweho barabyigomwa bayemera kurara mu bishara kugira ngo babone amafaranga yo kujya ku ishuri nta kintu nabona nabaha by'umwihariko ndanashimira n'Imana kuko kuba bageze aha ngaha nkibafite ni impano ikomeye cyane ayo mpamvu nanjye ababyeyi banjye nta kintu nabona nabaha ndabashimira cyane ariko icyo nteganya kubakorera nk'umwana bahaye ubumenyi nkagera mu ishuri nkiga mu bihe bigoranye nzagerageza nanjye kugira ibyo nkora gusa icy'ingenzi ku babyeyi banjye uko babona ndi imbere yabo ndi muzima mbasha kuba nakora akazi cyane kandi ngagakora neza abantu bishimira mu by'ukuri ababyeyi banjye ndashimira abantu bagombaga kumperekeza ngo tuzane hano ku ifishi y'umuryango ariko bakaba batabonetse kubera impamvu zitandukanye murabizi ko mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali icyorezo cya COVID-19 kiraca ibintu ntabwo bari kuza rero ariko mu by'ukuri nabo ndabashimiye abagomba kuza n'abataje abari mu Rwanda abari mu mahanga pe ndabashimira akomeje kutuba hafi bose ingero zitandukanye urabizi ko mfite abakunzi benshi mfite 100,000 hari mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali pe ndishimye ariko kubera ko naje batari bahari kandi mukaba muhari nizere ko babibone kuri televiziyo bakaba nk'abari bahari aka kanya rero kuba bataje baraza kubibona mu buryo burambuye we n'ikindi kintu navuga
hano hantu ni iwacu tugomba gukora igishoboka cyose hagatera imbere uko byagenda kose ijoro n'amanywa tugomba gukora ubutitsa hagatera imbere uko byagenda kose biturutse kuri njye cyangwa kuzankomokaho ndetse n'uko tuzafatanya mu rugendo navugaga hejuru ahantu hagomba gutera imbere uko byagenda kose nyirabashimiye Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo y'inkuru nziza kanditswe na Luka. Nuko Yesu abacira umugani ati, ninde muri mwe wagira intama ijana, imwe muri zo yazimira, ntasige za zindi 99 ku gasozi akaje gushakashaka yazimye kugeza igihe ayiboneye. Yamaze kuyibona ayiterera ku bitugu yishimye. Yagera iwe agakoranya inshuti n'abaturanyi akababwira ati, nimuze twishime kuko nabonye intama yanjye yari yazimiye. Yabibabwiye kuko umunyabyaha umwe wisubiraho azatera ibyishimo mu ijuru birenze iby'intungane 99 zidakeneye kwisubiraho. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Ubwo posiyeli yabivuze urabona intama yazimiye uko burayigize bati imani ubu kubazuka. Nari ngiye kumubona mbona ahubwo yera de
Shan, I'm going to go to the house.